Munezero Eri wize muri kaminuza ibirebana n'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu arashimangira ko byafatwa nk'ikibazo ku musore wagira imyaka runaka irenze yemewe n'amategeko kugira ngo ashake ariko agatinda. Munezero aritsa cyane kuba afite imyaka yamaze kurenga icyiciro cy'urubyiruko. Ntabwo icyizere cy'uko iyo ugize 40 uba ufite indi 40 mu buzima. Ku myaka dufite yacu nka 56 nge mfite abana barangije kaminuza naranashyingije ariko noneho hari icyo nibaza umuntu utari washaka ngana nkanjye wowe umbajije uratekereza ko bashatse yashaka ungana ate hanyuma bazaba batanatandukanye kuko nubundi basezerana kuzatandukanywa n'urupfu batanatandukanye bazasazana impande zose zumvikanamo imbogamizi zishobora gufatwa nka nyirabayazana yo gutinda cyangwa kudashaka umugore. Munezero Eri ufite ubumenyi bwisumbuyeho mu myitwarire ya muntu ntazikozwa ahubwo atunga agatoki nyiri ugutinda gushaka. Ntujye kumbaza ngo ese abeza ngo ni isura ngo ese ngo ni umutima ngo ese ngo ni umubiri ngo ese ngo ni igihagararo ngo ese ni imvugo ngo ese ni imyitwarire. Ubashije kutagira n'umwe uhuza nawe waba ufite ikibazo. Inzitizi iza ku isonga kuri bamwe mu bakiri ingaragu ni ubushobozi bwo kwibeshaho bagereranije n'ikiguzi cy'ubuzima bafata nk'ikiri hejuru. Sibomana Pascal ufite imyaka 37 nta gitekerezo cyo gushaka umugore aragira mu bitekerezo bye nta n'ikiri hafi. Rugamba Fred we afite imyaka 28 nawe amikoro yo kwibeshaho no kubeshaho abamukomokaho niryo zingiro ry'ikibazo. Nimba mba mu nzu y'icyumba kimwe cy'ibihumbi 15 nabyo nkayabona bingoye. Cyo umugore nzamuzana tubane mu nzu y'icyumba kimwe tunayibyariremo byoro bikavuga ati kambe ntuje mbanze reko na develop ubushobozi ukaba utabasha no kuba wasiga icyo gihumbi mu rugo kugira ngo umugore abashe kuba yarya namwe murye kuba wabasha gutunga uwo mwana kuba wamubonera mitiweli icyo gihe byaba bigoye kugira ngo ube washinga urugo. Mu mboni za Munezero Eri ibyo nta kibazo kirimo ashingira ku kuba abafashe umwanzuro wo gushinga urugo bari basanzwe babaho ibyo ababeshagaho batabana ngo akaba ibyo bibabeshaho nk'umugore n'umugabo ngo urongoye ngo hari ikibazo waba uteje. Ikihe kibazo si ko umukobwa yari asanzwe abaho nawe ko wari usanzwe ubaho ahubwo ikibazo ni ukwegeranya n'izihe mbaraga zababeshagaho n'iki mwafatanye ngo mugiraho mugera kubana n'umuntu w'amikoro make ahubwo abo bombi bakayashakira hamwe nayo ni ingingo itavugwaho rumwe. Gusa washaka umugabo w'umugeni uzi uko amafaranga azayakoraho murya oya akashaka washaka umukire uzi uko afite amafaranga ku giti cyanjye namushaka kuko ibintu ntibishakwa dufite urukundo. Ibyo gushaka no kudashaka umuntu akuze cyangwa akiri muto nta gushidikanya ko bishobora kuzakomeza gukurura impaka ndende zishingiye ku kutumva kimwe impamvu.